reka mbasuze kandi bifuze kugira ibihe byiza nanabayikaze mu nkuru y'urukundo rwa CYUSA na NABELA igice cya 10 aho dutangiranye na Mimi ari kwambara neza ubona yuko afite gahunda ku kanya rero amanda barinjiye ubwo Mimi ati shama Joshua arambwiye ngo ngende duhure tuganire rero ubu ngubu mbona ndagiye gusa nyine shamfite amatsiko rwose ibyo tugiye kuganira ubwo amanda ahita yimyoza ati hanyuma sibyo ngibyiri kubimbwira ngo bigende bite Mimi ati ehe koko ese uvuze neza ntago nakumva muko nanga abantu bahorana imishiha woshye abagore batwite ubwo agiye kugenda amanda ahita amusunika aramubaza ati subwo urajya hehe nta nisoni uri muranyanikira amenyurega n'ukuntu umaze gutuma mama wanjye bamwirukana Mimi ati ama nge nari ndambiye gushyigikira rwose abantu bakora ibintu bibi nka biriya pe ibitari ibyawe nibizigira bibi byawe rero na mpamvu yo kubeshyira CYUSA Amanda ati nuko wakoze akazi keza baguhembe gusa ariko ndaje ngo uhagurukire ibindi bibi byose uzabyishyura Mimi ati ese ubundi urimo kuntera ubwoba ama aho kugira ngo nzapfe nzira kubeshya ndetse no gushyigikira amafuti nk'ariya nzemera mpfe nishwe no kuvugisha ukuri Amanda ati kandi uguri kumva ndi gukina nawe Mimi wishyize hejuru ugeze naho kujya guhura na Joshua mbese nyine wibonyemo umukobwa mwiza ku buryo Joshua yakwemera ese umuntu wanyanze niwe wazakunda agakobwa nkawe katagira amafaranga katagira n'ababyeyi katagira epfo na ruguru urabona wewe wakura umukire nk'uri yamubye Mimi ati si ngombwa ngo nyibutse uwo ndi werega ama ariko ndakumenyesha ko iryo shyari ufite ishyari ryo kuba barakwanze nta kintu kimwe rizatuma ugeraho nta n'icyo uzankoraho kandi Amanda ati sawa ubwo wiyemeje guhangana nanjye nta kibazo tuzareba uzatsinda gusa wicara uzi yuko nta hantu uzahurira na Joshua ubwo reka twigarukire kuri mama NABELA mwibuke neza ko ubushize twasize arimo arasakuza cyane avuze induru ngo CYUSA agiye kumufata ku ngufu ubwo nta kindi umugore yakoze yatangiye no gucagagura ikanzu yari yambaye imisatsi arayihambura ariko sinakubwira igira nk'iy'abasazi maze afata ishuka yishyira akomeza gusakuza cyane ngo CYUSA ari kumufata ku ngufu ubwo CYUSA we yari yumiwe ariko sinakubwira maze gasana na NABELA baba baraje nyagasani papa NABELA ubwo yaje arimo arasakuza ati muteteri ubaye iki bimeze bite kuri gusakuza mama NABELA ati CYUSA ashaka kumfata ku ngufu atangira no kwiriza amarira arazirega NABELA ati ngo iki ibyo se bishoboka bite CYUSA ati NABELA rata mama warimo arambeshyira mama NABELA ati ngaho reka mfungure nigendere noneho ubwo CYUSA ati rekana na gufungurira ahubwo ubwo yarafunguye n'urufunguzo ariko atarasoza gufungura mama NABELA ahita mukurura baragwa maze undi amugwa hejuru ahita avuga ati nimunabare mwoka byaramwe nyagasani NABELA ese sinjira ari kumwe na papa ye bose ubwo barikanga barumirwa NABELA ati CYUSA uri mubiki va hejuru ya mama wanjye se nyine ugize vuba CYUSA ubwo yahise ava hejuru ya mama wa NABELA maze CYUSA ati NABELA ni ukuri nyizera ntabwo ibintu nk'ibi ngibi natinyuka kubikora uyu mama wawe ndamwubaha cyane kandi rwose niwizera ibyo arimo kuvuga kubera yuko arimo arambeshyira niwe washakaga yuko turyamana ubwo mbyanze asakuza abeshya ngo ngiye kumufata ku ngufu NABELA ubwo yahisemo kubita urushyi rwiza rwiza aramubwira ati mama wanjye ntagameze uko nk'uko rwose nta nubwo yataye umuco bigeze aho ngaho yisagurutse mama aramubwira ati nta soni umuntu nkawe ugatinyuka koko CYUSA mama aratumeze uti meze neza mama NABELA ubwo yari arimo kwiriza ati NABELA ndababaye cyane ntabwo wabyumva ndumva rwose natekanye ndetse ndumva ntakeneye no kongera kubaho bitewe n'ukuntu uyu musore rwose nizeye ngo ni umuntu mwiza akaba yarashatse kunkoza isoni bigeze aha ngaha mu by'ukuri sindi kwiyumvisha ukuntu CYUSA yashakaga kumfata ku ngufu ubwo yari ababwiye ati muziko yanciriyeho n'imyenda ubwo yahise akuraho yashuka bose barumirwa NABELA ati ndabona n'imisatsi yawe ahubwo yabaye nabi mama NABELA atari kubwo muzi intambara ndwanye ubundi kukiweho wagiye ukansigana nawe mama NABELA ugahita ahobera NABELA maze akavuga ati CYUSA ni umuntu mubi sijeka no kuzongera kumubona ukundi mu maso yanjye NABELA ubwo yahise amubwira ati mama ihangane ese papa ko nta kintu ari kuvuga ubundi papa urabona ibintu CYUSA yarakoze byari kuzavugwa hehe kandi byose ni ukubera wowe papa utajya uvugisha ukuri ngo bimenyekane
Papa Nabela ati njye ndibaza yagufashe ku ngufu cyangwa yaragiye kugufata ku ngufu. Mama Nabela ati gasa niba utabihaye agaciro njye ndiyahura. Mwese nago munyitayeho, wagize kumisha kuziranye n'uriya mugore unongereho no kunca inyuma, none uyu mushoferi wazanye yarafashe ku ngufu urimo urashaka kubigira imikino. Umbwire niba utakinkeneye rwose mu buzima bwawe nigendere, njye mfite iwacu ntabwo ndi nyakamwe. Papa Nabela ati ariko se ubundi reka nkubaze, kuvuga ayo magambo yose ubundi muri make ushaka ko cyusa tumukorera iki wifuza ko yaragiye kugufata ku ngufu bikaba bitabaye? Mama Nabela ati ngiye bitewe n'uko nanyambitse ubusa kanansomagura agatinyuka kanjya hejuru umubyayi nshaka yuko umufungisha. Nyagasani cyusa ati ese kuki wankorera bino bintu byose, njye nta kintu nigeze nkukoraho urabizi. Nabela ati ceceka ngo cyusa, mama wanjye niwe muntu wenyine wemeye kudushyigikira ngo dukundane, rero ntabwo ujya kubeshyera, ahubwo wewe n'ibiki byaguteye ku byo ushaka kumukorera ibintu nk'ibyo ngibyo koko? Mama Nabela ubwo yarongeye aririza arangije ati iki ngiki ni igisebo pe, umwana mbyaye nka cyusa nshireho imyenda andeba ubwambure bwanjye. Ubwo cyusa yahise arakara ati umva nkubwire mada, aho bigeze ndakwiyamye gabanya kumbeshyira, ndinda najya gufata umuntu nkawe ku ngufu se n'abakobwa bahari? Wahisemo kunyurwa n'umugabo wawe kuba nakwangiye ibyo washakaga, waretse kubirakariramo ngo unteranye n'abandi? Papa Nabela ati njye rero ndabona ari filime murimo murankinira pe, weho muteteri ngo bari bagufashe ku ngufu, undi ati ngo yakwangiye ibyo wamusabaga uri kumubeshyira, ubu se ndafata iki koko ndeka iki? Mama Nabela ati ntaribi emera ibya cyusa, n'ubundi nagukinkunda ni nayo mpamvu wanciye inyuma, gusa ari kumenya yuko ndajya kwiyahura umuzimu wanjye ukazabikubaza. Nyagasani Papa Nabela ati oya wese uwo mutirega ngawe ushaka igihano nyine umuha. Mama Nabela ati njyewe ngiye kumurega kuri polisi kandi ndagenda meze gutya, babone ko ibyo yankoreye biri seriye ndetse rwose ndanagiye. Nyagasani yahise agenda. Papa Nabela ati ndakwinginze ukora bino bintu rwose Mama Nabe wifungisha cyusa. Nabela ubwo yabyibajijeho arangije ati gute wavuga gutyo papa, cyusa akwiye guhanwa? Papa Nabela ati yego ariko kumufungisha byo rwose wapi, kandi niba unyubaha nk'umugabo wawe ndagusabye ntubikore. Mama Nabela ati oya sinakwihanganira kano gasuzuguro. Nabela yegereye cyusa aramubwira ati cyusa ibi ngibi koko wabikoreye iki? Cyusa ati nyizera Nabe njye ntago nakora bino bintu. Mama Nabela ati cyusa wibeshye, ntago nakwinginze ngo ureke kuko waba unsebeje ukanga. Cyusa ubwo yarababaye cyane arumirwa aramubwira ati okay ngabo basi mbabarira ku byo nari ngiye kugukorera. Mama Nabela ati ukwiye kubihanirwa. Yahise asohoka. Papa Nabela ati cyusa byibuze Imana ishimwe yuko nta kintu cyabaye nubwo wari ukoze ibidakorwa. Papa Nabela wese agenda, maze Nabela ati cyusa urantunguye cyane, sinigeze ntekereza yuko wakora ibintu nk'ibi ngibi, gufata mama wanjye ku ngufu koko? Njye niyo haba iki cyangwa se ukansaba imbabazi bingana iki sinakubabarira, kandi nawe ubwawe rwose ntuzigire wibabarira. Cyusa ati Nabe ntuzambabare rwose mu gihe utazi ukuri, gusa niyo bamfunga ujye uzirikana yuko ngukunda, kandi numenye ukuri ntuzashidikanye ngo wicuze impamvu utanyumvise. Cyusa ubwo yaragiye yicara hanze afite agahinda kenshi, nta nubwo byatinze Mama Nabela rwose yahamagaje polisi iraza iramutwara. Mama Cyusa yarihebye cyane. Ubwo mu gitondo cya kare mu rukerera nyuma ya saa sita rero Mimi yariciye ahantu nuko Joshua baraje. Joshua ati unyihanganire nagutindiye mukobwa mwiza, gusa ariko ndibaza umeze ute? Meze neza. Mimi ati yego meze neza, wese umeze gute Joshua? Joshua ati nanjye meze sawa nta kibazo.
none se Mimi mu rugo biragenda. Mimi ati yego biragenda, urebye nta kibazo, gusa ariko cyose bamufunze. Joshua ati bamuhoye iki se kandi ubwo? Mimi ati sha ibibera muri wa rugo rwose ntiwamenya ngo ni ibiki, kubera yuko ikibazo kimwe kirangira hazi ikindi, ariko ibyabaye ejo byo birenze ukwemera. Mama Nabele yafungishije Cyusa ngo yashatse kumufata ku ngufu, kandi uriya mugore si uwo kwizerwa. Joshua ati yaba umugore yaba umugabo bose si abantu beza, gusa ariko nyuma yuko Gasana nkoreye biriya bintu rwose ubu ngubu ndashima Imana ko byibuze amaso yanjye yabonye umukobwa mwiza Mimi. Mu by'ukuri Imana yarancumbushije rwose pe, Mimi uri umukobwa mwiza kandi si ugukabya. Mimi ati urakoze cyane Joshua. Joshua ati nukuri watumye mva mu byanjye. Mimi ubwo yarasetse ahita yibuka amagambo Amanda yamubwiye, aramubaza ati gute umukobwa se nkanjye uciriritse yatuma uva mu byawe? Joshua ati buriya rero ufite impamvu ubona yuko uciriritse, gusa ariko njyewe siko mbibona, kandi Mimi trust me pe, ndifuza kugushyira mu mwanya nari narageneye Nabela. Mimi utarabyumvisha gati ahari uragira ngo nyumve si gusa. Joshua ati oya nago nakubeshya pe, namaze kwakira ko ntabona Nabela kuko nyine akunda Cyusa, rero byibuze wewe ndifuza kukubona. Mimi ati aha mbabarira kabi nyine karimenye. Joshua ati ariko se amagambo nk'ayo ngayo wayaretse koko ko ari mabi? Okay basi kugira ngo umve yuko ndi seriye, saba icyo ushaka cyose. Mimi ati koko? Joshua ati yego pe, niye wansaba iriya modoka rwose niteguye kuyigusigira, ndanabizi yuko abakobwa mwa mwumva kugira iPhone birenze, rero nayo rwose nayishaka nkayikugurira. Imugera turitse araseka arangije ati ndabizi ko ufite amafaranga menshi Joshua, gusa ariko njyewe sinshaka ibyo ngibyo byose, ahubwo nkeneye yuko ushaka ukuntu wafunguza Cyusa. Nyagasani. Joshua ati ibyo ngibyo nibyo ushaka? Mimi ati yego nibyo nkeneye pe. Joshua toki nta kibazo ndabijyamo rwose, nubwo numvishe rwose bamuyoshye ikintu gikomeye, ariko nugira ikibazo azafungurwa vuba. Mimi ati noneho rero tuzongere kuvugana ari uko bamufunguye. Joshua ati oya se kandi none se Mimi ubundi Cyusa guhangayikishije kubera iki? Mimi ati Cyusa ni inshuti yanjye cyane, rero kuba ari muri gereza rwose birimo birambabaza, gusa ariko numufunguza aba ari bwuzongera kumbwira rwose ibyo kunsimbuza Nabela, urabeho kandi rwose ndagiye. Ubwo yahise ahaguruka aragenda. Joshua arumirwa aravuga ati nubwa mbere mbonye umukobwa uri seriye, nta n'ikintu na kimwe ashaka, gusa ari kwa mukobwa we nzakwizirikaho. Twigarukiye ku irembo aho mama Cyusa yari yicaye. Nabela yahise aza amaze Nabela ati mama ni amahoro kuri hano wenyine. Mama Cyusa ati wagira ngo simbe ndi kumwe nande ku mwana wanjye mwamufungishije. Nabela ati ariko Cyusa yakoze ibintu rwose bitari byo. Mama Cyusa ati oya Nabe, uriya mwana Cyusa ahora mukuri ntajya abeshya, ariko nawe wamutereranye urangije ushyigikira mama wawe koko nta n'isoni? Nabela ati ngenzi ko Cyusa yabikoze rega. Mama Cyusa ati abikora se wari uhari? Ubu nawe uzajya mu bamushinja koko ejo bundi niba mujyana mu rukiko? Wa mukobwa we, natekereje ko utekereza neza nka mama wawe, gusa ariko nsanze utekereza nabi nka Gasana. Ii ako kantu mukumve neza. Nabela yahise yikanga mara amubwira ati ushatse kuvuga iki? Mama Cyusa ati nacyo ahubwo nyijyaniraho Cyusa ari byibuza mubone. Nabela ati oke nta kibazo itegure tugende. Amasaha yaciyeho maze ubwo Nabela na mama wa Cyusa bari bagiye aho Cyusa yari afungiye baricara, nuko Cyusa baraje. Ako kanya Nabela ahita yigendera, Cyusa asuhuza mama ati mama umeze ute? Mama Cyusa ati meze neza, ahubwo nawe ni amahoro? Cyusa ati amahoro koko yavahe n'ibibazo ndimo mama. Ubwo uzi uburemere bwo kuvuga ngo wafashe ku ngufu, noneho umuntu ukubyaye? Mama ni ukuri kuva nabaho nibwo nifuje gupfa. Ubu ngubu nasobanukiye impamvu ababyeyi banjye bakunjugunyiye ahari bari babonye yuko ntacyo nzaba amazi. Mama Cyusa ati Cyusa wivuga gutyo ni ukuri utanera agahinda.
gusa ariko ibuke yuko na hantu haba Imana itagukura kandi nyizera rwose uzavana amahoro. Cyusa ati huya mama, wabuzi ko mu gitondo uriya mugore yaje hano yatanze amafaranga atagira ingano ngo bihutishe dosiye yanjye banjyana imbere y'urukiko bankatire kandi cy'umukira avuze urabizi yuko cyubahirizwa. Mama Cyusa ati ubuse koko urakora iki Cyusa? Cyusa ati mama, kumfunga nta kibazo pe, ariko byibuza Nabela yumvise yuko nta kibi nakoze akanyizera nakumva nuje. Mama Cyusa ati Nabela nagashaka kukumva gusa ariko tuza bizagenda neza. Cyusa ati reka mbyizere wenda mama. Nabela ubwo yayisaza abaza mama Cyusa ati twataha? Cyusa ati ese Nabe nuko bimeze, ni wanansuhuza? Nabela ati Cyusa nagutakarije icyizere. Ubwo Cyusa ati Nabe hari umunsi uzigera wongera kunyizera kandi ndagukundira bizi Nabe, ibingibi byose bizasobanuka. Nabela ati Cyusa ibyo ngibyo bireke wibimbwira. Ubwo mama wa Cyusa na Nabela baratashye, ubwo iminsi iragenda icaho. Igihe kimwe mama Cyusa yicaye ku irembo yagiye kubona bona Melissa araje batangira baganira. Melissa ni wa mudokteri wa wundi wamwitagaho ni wa mubyibuka neza. Ubwo Melissa ati none se mama Cyusa, Cyusa wameze gute? Mama Cyusa ati Cyusa rero sinzi uko bizarangira pe, kuko iminsi rwose mikeya bazamujyana imbere y'urukiko kubera uriya mugore yarishyiye ngo babyihutishe. Ubu ngubu mfite ubwoba ko umwana wanjye bashobora kumukatira kandi rwose byaba birangiye. Melissa ati ndumva bitoroshye, none sinakuntu wamushakira umunyamategeko mwiza w'umuhanga kandi ko yazamuburanira agatsinda. Mama Cyusa ati njyayo mafaranga rwose nayo mfite, gusa ariko wa mukobwa bo hano Mimi nabonye birimo wenda rwose nizera yuko bizagenda neza kandi nimbona umwana wanjye agarutse rwose pe, hehe no kongera kuba muri iyi nzu y'abagome. Melissa ati nago byoroshye pe, gusa ariko reka twizere yuko bizagenda neza. Reka twigarukireho Cyusa yarara ari kumwe na Mimi ndetse na Joshua. Joshua ati kumufunguza byaranze wagira ngo sinzi rwose icyo uriya mugore yabahaye, gusa ariko nugira ikibazo Cyusa niyo batamufungura tugiye kumushakira umunyamategeko kandi bizagenda neza. Cyusa ati nduva rwose nizeye yuko bizagenda neza pe, kubera yuko uriya mugore ndimo nagenda nushaho kumutinya, gusa ariko nimbona mvuye yanga muri no gereza sinshobora kuzasubira muri uriya rugo pe. Joshua ati Nabela se. Cyusa ati Nabela rero nawe nzamujyana sinzamusiga, gusa sinzi ko nzava hano pe. Joshua ati gusa ari kuriya mugore ni umuntu mubi cyane. Ubwo Cyusa ati ngiye byarandenze kugeza nubwo nemeye yuko nabikoze, gusa ariko mba numva binteye isoni pe kuba ndi hano ngo nari ngiye gufata umuntu ku ngufu. Icyo kintu sinigeze nanagitekereza no mu buzima bwanjye, tekereza ariko ariko kugira ngo byibuze ndebe yuko byakemuka narabyemeye. Mima ati Cyusa niwihebe rwose ngiye na Joshua tuzakora ibishoboka byose uzahava. Cyusa ati Mimi ntimuzivune rwose we na Joshua, muzafashe uko mushoboye gusa ariko nibibagora muzabireke. Joshua ati oya Cyusa ntabwo bizatugora kandi ntuzatakaza icyizere rwose bizacamo, ahubwo reka mbe ngiye Mimi ubwo ngubwo turi kumwe. Ubwo ahise agenda. Cyusa ubwo wari usigaranye na Mimi ahita amubaza ati none se Mimi uriya mutipe Joshua mwamenyanye mute? Mimi ati twarahuye nyine biraho turamenyana. Ubwo ambwira yuko atakiri kwinginga na Bera yamuretse. Ubwo naje kumubwira ikibazo cyawe nyine yemera yuko azamfasha tukagufunguza. Cyusa ati eh, na Bera sameze ati Mimi atameze neza ariko nyine ubona yuko nta kuraje
gusa ariko ntuhangayike cyusa hano hantu uzahava wongere umere rwose neza ndetse na Nabela. Imisi yaragiye iricuma, umusore wacu akomeza rwose guhangayikira mu buroko, ubwo reka mbyihutishe mbazane ku munsi wo kujya imbere y'urukiko, hari hari Nabela mu cyumba cye, ako kanya mama we ahita amwinjirana mu cyumba, mama we araza aramubwira ati Nabela, itegure vuba tugende dore amasaha yatujyanye kandi, ntabwo tugomba gukerererwa urukiko. Nabela ati mama, we niwe wareze si ngiye wareze, genda muri izo manza zawe rwose ngiye n'aho ndajya. Nabela ati ngwiki uyobewe se ko ugomba kuba umutanga buhamya utabonetse n'indi wahaboneka wowe uraza utanga ubuhamya yuko byabaye uhari ndetse kandi wanabibonye wanagerageje gutabara ariko cyusa katurusha imbaraga nyagasani. Nabela ati ese niba koko yari agiye kubigukora kuki unkeneye nk'umutanga buhamya wo kubeshya nemeza ibyo ntabonye? Mama Nabela ati kugira ngo nyine mpabwe ubutabera birasaba yuko nawe utanga ubuhamya abumve yuko ari uhari. Nabela ariko nge nago nari mari, ikindi kandi niyo naba nari mari sinatinyuka rwose kujya gushinja cyusa. Mama Nabela ati nuhura mushyigikiye. Nabela ati muri mwese nta numwe nshyigikiye kuko sinzi ubeshya n'uvugisha ukuri. Mama Nabela ati ushatse kuvuga ko ibi ngibi byose sinabihimbye mbeshyera cyusa? Nabela ati simbizi ariko wanabikora gusa mama, warabeshye bino bintu wazabyicuza ubuzima bwawe bwose. Mama Nabela ati winega iminsi muko usabwe kuza mu rukiko gushinja cyusa. Nabela ati ngiye ntago nza mama. Nyagasani mama Nabela ati ey ubwo ufite undi nyoko nyine uzumvira niba wanze kunyumvira. Ubwo yahise asohoka mama cyusa ahita yinjira aramubwira ati nawe ubu ngubu ugiye gushinja umwana wanjye koko? Ariko Nabela ubundi wigeze ukunda aho cyusa? Nabela ati ese gute wambaza uko nguko? Mu byukuri ibi ngibi byabaye nanjye byaranyobeye ku buryo nabuze uruhande njyaho. Cyusa yambwiye yuko nta kintu yakoze mama nabambwira yuko atabeshya. Mama cyusa ati none se nibyo koko mama wawe ntajya abeshya? Nawe kumuzi neza ubwo koko wari ukwiye kumwizera? Ubwo Nabela ati erega n'ubundi cyusa nago twemerewe kubana. Mama cyusa ati kubera iki se mutemerewe kubana? Uramukunda nawe aragukunda, none ikibazo ni ikihe? Nabela ati mama cyusa ntekereza yuko cyusa tukaba dufitanye isano. Nyagasani mama cyusa ati ibyo ngibyo subiza uti ufite ababyeyi bawe nawe akagira abye. Nabela ati ese ubundi kurimo kuvuga nkaho wibuka buri kimwe cyose? Mama cyusa ati none se Nabe waruzi yuko ngiye nibagiwe? Sinshobora kugira icyo nibagirwa naratumaga sana yishyura ibyo yakoze gusa ariko we tuza icyo musabye nuko utajya muri ya rubanza byibuze umwana wanjye azababazwe nuko bamufunze ariko ntazababazwe nuko umukobwa yakunze yarari mu bamushinje sibyo? Nabela ati nta kibazo naho ndajya. Ntibyatinze abajya mu rubanza baragiye ubwo maze Nabela we yigumira mu rugo maze dore ngo cyusa baramushinja kakahava. Mama Nabela arabeshya koko ngo inurore ashaka ibinyoma byahe n'ibyahe haramubeshyera koko avuga yuko atari n'ubwa mbere aragerageje kumufata ku ngufu ndetse rwose umugore akanabivuga arimo kurira amarira atemba. Umugore yararize koko yigira umusazi bose barumirwa cyusa nawe biramurenga. Mama cyusa nami mu bwo ngubwo utibagiye Joshua barikanze barumirwa ku buryo abantu baraho ngo bose batangiye kwizera yuko uyu mugore yabarimo kuvugisha ukuri kandi byaheye. Ubwo mama Nabela mu kwerekana ko rwose byarimo kuvuga ari ukuri yagize gutya yikubita hasi arihwereza neza neza maze urubanza rubararasubitswe. Ubwo cyusa bahita bamusubiza kumufunga abandi nabo barataha maze mama Nabela bamutahana yigagaje neza neza wagira ngo yarwaye igicuri. Amasaha yaricumye maze Nabela yiciye ku irembo nuko mimi ndetse na mama cyusa babarinjiye bacitse intege maze baraza baricara. Nabela ati byagenze gute se? Mimi ati Nabe
ngiye kuva nabaho n'ubwa mbere numiwe. Mama wawe Imana naga izigera imubabarira. Nabela ati none se cyusa baramukatiye? Mimi ati ubonye aba bari banamukatiye tukamenya ko rwose binarangiye. Mama wawe ashaka ko tuguma muri bino bibazo rwose by'imanza zikajya zisubikwa mpaka umusore akaguma muri gereza kandi byose ni amafaranga bikora. Nabela ati ariko n'ubu sinumva impamvu mama wanjye yababeshyira cyusa. Nta kintu bapfa yari asigaye anamukunda. Ndabizi ko yaranadukigikiye rwose ko dukundana, none ndimo ndibaza gute yamubeshyera. Ubwo mama wa cyusa ati baca umugani mu Kinyarwanda ngo igisiga cy'urwara rurerure kikoze mu nda. Ndabizi neza yuko mama wazabyicuza ndetse kandi ubuzima bwe bwose. Ubwo muri aho kanya mama Nabela na papa Nabela bahise baza. Mama Nabela babonye araseka ati Nabe nibakubwira uko urubanza rwagenze. Ubwo yaraje abicara iruhande nuko arangije ati awi narinaniwe niba ari uko naguye hasi sinzi. Mama wa cyusa ati ese ubwo uzitwara ute umunsi ibyawe byose byamenyekanye wa mugore we? Mama Nabela arahindukira aramureba maze arimyuza ati wowe se urinda umbwira uko nguko. Mbere yo kumbwira uko nguko iyo ubanza ugahanura kiriya cyana cyayo ngo ni cyusa kitajya cyiyuba. Mama cyusa ubwo yahise ahaguruka aramubwira ati mada umwana wanjye si icyana kandi naramureze guhera kera nitaye ku njiji z'ababyeyi zamubyaye. Rero ushatse wacunga amagambo urimo kuvuga. Nyakasi ni mama Nabela yahise ahaguruka aramubwira ati ushaka kunkanga se? Papa Nabela ubwo yahise ahaguruka afata mama Nabela aramubwira ati reka gutongana ndabizi ntabwo ujya ucunga amaboko yawe n'umunwa wawe. Mama Nabela ubwo yahise amwirekoza aramubwira ati niba umpagurukije reka duhangane mwereke yuko ntari mugenzi we. Nari mvuze ngo mbere yo kumbwira ngo nzicuza wari kubanza ugahanura kiriya cyana cyawe ngo ni cyusa. Mama cyusa yahise amukubita urushyi rwiza rwiza abandi barikanga aramubwira ati cunga uwo munwa wa mugore we. Mama Nabela ati nasoni ukankubitira mu rugo rwanjye washyano we. Papa Nabela ahita amufata akamubwira ati mada bishaka kurwana rwose byose ni ukubera amagambo yawe. Mama Nabela ati ndekura gasa ndekura mwereke rwose icyo nkorera ino ndaya y'umugore nyagasani. Mama cyusa ati indaya niwe wifuje kuryamana n'umwana wayo byakwanga ikamufungisha. Nyagasani ubwo gasana Nabela ndetse na mimi bose barikanze. Mama Nabela ahitagwa mukana ati umwana wanjye ushaka kuvuga ubwo ni uwuhe ko ngiye nabyo uyu mwana umwe gusa w'ikinege ari we Nabela. Mama cyusa ati koko se bazi uwo mugabo werega byose arabizi. Mama cyusa ahise areba gasana ati gasana uyu mugore arimo kuvuga ibiki? Papa Nabela ati simbizi nanjye ahubwo buri ikibazo cye cyakomeye niba yaribagiwe akaba natangiye kuvugishwa bigeze ahangaha bivuze yuko yasaze nuko umuvuza ahubwo bundi bushyashya. Mama cyusa ati ubwo nibyo nasaze ariko ndakumenyesha yuko nigeze nibagirwa gasana ubwo yahise yikanga aramubwira ati wakoze ibishoboka byose ngo bame imiti izatuma nibagirwa kugira ngo ntazavuga ibyo wakoze ubeshye umuryango wose gusa ariko gasa kuko abantu bose atari abagome nkawe umenye yuko nta miti nigeze mfata nta nubwo nigeze rwose nibagirwa ndetse ibyo wazaga unyishima hejuru byose umenye yuko byose mbyibuka byibuza sinimaze niba ku umuntu mwiza byarakunaniye utabera n'umwana wawe rwose umuntu mwiza. Ubu se cyusa kafunze niwiturije nkaho nacyabaye kandi ubizi neza yuko ari uwawe? Nyagasani ubwo mama Nabela ati ese koko nibyo koko ibintu urimo kuvuga? Mama cyusa ati cyusa n'umwana wawe gasa urabizi neza. Mama Nabela ati uyu mugore si umusazira umva nkubwire wa mugore we ugize vansokira mu rugo. Papa Nabela ati mureke mutete ibyo uyu mugore arimo kuvuga ni ukuri ijana ku ijana cyusa n'umwana wanjye nawe. Nyagasani mama Nabela ati ariko se nawe urasaze ni umwana wanjye nawe cyangwa ahubwo n'uwo mwabyaranye akaba ariyo mabanga wahishaga? Gasa narihanganye bihagije gusa ariko ahangaho bigeze kuri inshuro rwose sinakubabarira pe abana babiri mu gasozi. Papa Nabela ati ariko si uwo mu gasozi cyusa n'umwana wanjye nawe kandi urabyibuka neza kujya no kumufungisha na kubujije ukanga. Mama Nabela ati gute se nabyaye umwana simbimenye
njyewe umwana wanjye nzi ni Nabela wenyine. Papa Nabela ati sinigeze ntekereza yuko uyu munsi uzagira, ahubwo numvaga tuzarinda dupfa rwose ari ibanga ryanjye, gusa ariko icyabaye cyose nagikoze kubera wowe Mutete. Mama Nabela ati asiki umva ariko mureke ino mikino murimo murankina. Papa Nabela ati ukuru ukwiye kumenya nuko Nabela atari umwana wacu, ahubwo umwana wacu ukwiye kumenya ni Cyusa, kubera yuko uyu mugore niwe wabyaye Nabela maze ndamumwiba musigira Cyusa ubwo yari ari kwa muganga. Nyagasani Nabela yarumi wararira aramubwira ati papa nago mvukana na Cyusa. Papa Nabela ati oya nani isano rwose mufitanye. Nabela ubwo yahise ahobera mama wa Cyusa maze ubwo mama Nabela ati itonde Nabela atakubeshya, umenye yuko papa wasigaye ari umugome. Njyewe nkeneye mumbwire ko Cyusa afite imyaka 23 Nabela akagira imyaka 21 ubwo byo muri kumbwira ni ibiki. Papa Nabela yemeye gushyira agapira hasi babwiza ukuri aramubwira ati Mutete urabyibuka warabyaye uhita ugwa muri koma utazi n'umwana ubyaye uwariwe. Umwana wabyaye rero yari Cyusa, twaramucyuye dutangira kumureresha amata gusa rika karwara cyane kubera yuko atonkaga. Imyaka 2 imaze gushira rero uri muri koma nibwo yarwaye cyane yenda gupfa tumujyana kwa muganga. Ubwo ndi kumwe na mama wawe ndetse na mama wanjye twagezeyo Cyusa amera nk'umuntu upfuye ndetse rwose rekira no guhumeka. Nibwo nibutse yuko kuba uri muri koma ari ukubera yuko wabyaye nuramuka ukangutse ukazasanga umwana yarapfuye akugahinda kuko uzagakizwa n'iki. Ubwo bangira inama yo kwiba umwana nibwo rero uyu mugore yarabyaye Nabela nuko ndamucunga ndagenda mfata Nabela itamashyira Cyusa kuko nari nzi yuko nta kabuza ari bupfe bitewe n'ukuntu yari ameze. Nabela ubwo yaraje turamurera agize umwaka umwe uva muri koma. Niba ubyibuka neza watubajije impamvu wabonaga atarakuze nk'umwana w'imyaka 3 ahubwo akimeze nk'uruhinja. Twakubwiye yuko ari ukubera yuko atonse neza ariko ko afite imyaka 3 ibyo ngibyo urabyibuka kutabyitayeho. Gusa ariko Nabela nubwo byanditswe yuko afite imyaka 21 ubundi afite 20 niba atari 19 rero bimenye Nabela si umwana wacu, Cyusa rero niwe mwana w'ukuri wacu. Nyagasani mama Nabela yahise amukubita urushyi rwiza rwiza amwongeza izindi ki rwose nyinshi ku matama arimo kurira cyane ati gute wamisha ibintu nk'ibi ngibi koko imyaka yose. Ubu se nzajya he koko Cyusa namenya yuko ari ngiye nyina. Namusabye yuko turyama n'inshuri ebyiri aranga maze bituma umubeshyera yuko yari agiye gupfata ku ngufu none nyumvira n'ukuri ngo n'umwana wanjye. Nyagasani ubwo bose barumiwe umugore arakomeza ati gasana uri umugome sinzigera nkubabarira kubera kutavugisha ukuri kwawe. Ubu koko niyambitse ubusa buri buri imbere y'umwana wanjye nibyariye ibaze ko ari muri gereza kubera njyewe. Ubu se niki kindi tsigaje ku isi ko kuretse kuba nakwipfira sinabaho ndewe umwana wanjye bitewe rwose nibyo namukoreye. Nyagasani umugore yarasakuje cyane mera nk'umusazi aravuga ati basi gasa mbabarira umufunguze kuko njye rwose nawe nshaka kuzahorera nawe kandi uzamubwira azambabarire. Nyagasani ubwo Muteteri yahise agenda yirukanka abaye nk'umusazi asakuza cyane arimo kurira. Ubwo muri ako kanya igice cya 10 kino nkuru cyita kirangirira ahangaha mbabazani ese koko mu by'ukuri uramutse usanze uri Muteteri cyangwa se uri nka Cyusa umwe muri bano bantu we wakora iki? Ariko se nanone kandi uri Nabela wakora iki? Ndakwinginze utagenda utanditse muri comment igitekerezo cyawe rwose ukurikije uko umaze kubyumva. Murabizi yuko nge nitwa Alpha Sam, reka dusubire mu cyo gikurikira tumenye ibyakurikiyeho. Make sure subscribe. I love you guys.